بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي في الله أحييكم بتحية أهل الذكر والإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banje kwiragiza Allah subhanahu wa ta'ala ngo ndinde satani w'ikivumwe amahoro n'umugisha bibe ku mukunzi wacu ibyishimo by'amaso yacu Muhammad umuhungu Abdullah we nawe mu rugo rwe n'abasangira ngendo be na buri wese wakurikiye inzira ye mu byiza kuzageza ku munsi w'ingororano. Shuti bakunzi b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama twongeye kugaruka mu somo ryacu mu gitabo Al-Wabil Sayyibi wa Rafi'u Al-Kalm At-Tayyibi. Igitabo ni cya Ibn Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah. Tugeze rero ku somo rya ku gice cya 12 Al-Fasl Athani Ashara. Isomo rikaba ari rya 82 hanyuma muri fasili tukaba tugiye kureberamo umusozo wa madua umuntu uri mu swala by'umwihariko bada atashahud nyuma ya atashahud amadua umwemeramana asabwa gusaba akoresheje tubikesheje suna zinumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Uwitwa Shaddad bin Ausi imana imwishimire fi musnadihi muri musnadiwe afwan fi sunani yatuvuga fi sunani ya hadithi woneka muri musnadi kabona ka na muri sunani. So uwitwa Shaddad bin Aus rero uyu numusangira ngendo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama aravuga ati anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama kana yaqulu fi salatihi ngintumwa y'Imana imana ihe amahoro n'umugisha mu swala yayo yajyaga ivuga iti Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. Intumwa y'Imana irimo irasari imaze kugera kuri tashahud twabonye adiya isoma na zimwe mu zindi adiya yavugaga yaravugaga ati Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushudi wa as'aluka shukr ni'matika wa husn ibadatika wa as'aluka qalban salima wa lisanan sadiqa wa as'aluka min khayri ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta 'alamul ghuyub. Iyo ni imwe mu madua intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yakoreshaga mu sengesho ryayo amaze gukora tashahud. Izindi dua twarazibonye mu somo ryatambutse rya 81 ku intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yavuze iti idha fariga ahadukum min at-tashahudi umwe muri mwe narangize gutora shahadu faliyata'awadhi billahi aje yiragiza imana yirindisha imana min arba'i ibintu bine minha icyambere ni adhabain aje asaba imana kumurinda ibihano ibihano bibiri ibihano byo mumva n'ibihano byo muri jahannam فليتعوذ بالله من اربع من عذاب القبر ومن عذاب جهنم هانيما اجسب ايمان ايمان مرين فتنتين فتنه المحيا والممات وفتنه المسيح دجار انو ايمانا
ya yigisha basangira ngendo bayo iti umwe muri mwe najya arangiza gutora tashahudi ajya asaba imana kumurinda ibihano byo mumva ibihano byo muri jahannam asaba imana kumurinda fitina zo mu buzima n'uzo mu rupfu asaba imana no kumurinda inabi ya fitina tilmasihi dajjal nanone muri hadithi ya aisha twabonye ko intumwa y'imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ko Aisha avuga ko intumwa y'Imana Imana ihamahora umugisha yajyaga isaba mu swala yayo igira iti Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masih dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Iyi dua ya Aisha imeze nkiriya tumaze kubona mu ya Abi Hurayra yavuze muri sahihain. Iri somo twararyigishije ejo hatambutse. Hanyuma intumwa y'Imana sibyo gusa yajyaga ibaza abasangira ngendo bayo uburyo basenga babigenza gute kugira ngo nisanga ari sawa ibabwiye ati mukomerezaho nisanga hari amakosa bakora ibakosore bityo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mu dua yasabaga nanone mu swala yayo imaze gutora tashahudi ndetse no gusaba Imana kumurinda biriya bigeragezo bine ibihano byo muriro n'ibihano byo mumva ndetse na fitina zo mu buzima no mu rupfu na fitina za masidajari yasabaga Imana akavuga ati Allahumma inni a'udhu bika min al-mathami wal maghrami mana nyagasani ndagusaba ko andinda al-mathami wandindi byaha or evils ibyaha byose wal maghrami ndetse ukandinda na madeni kugeza ubwo umwe mu basangira ngendo yabajije intumwa y'Imana avuga ngo faqala qayru abazinwa y'Imana ma aktharu ma tasta'idu min al-maghrami kuki ya rasulullah ukunda gusaba imana ko yakurinda ideni gufata inguzanyo faqal numwe imana imana ihe amahoro n'umugisha iravuga iti inna rajula mu byukuri umuntu idha gharima hadatha fakadhiba uyu muntu agurijwe agafata ideni agafata inguzanyo hadatha fakadhaba abinyari yarabeshya yavuze arabeshya wa wada fa akhlafa yakizerwa agahemuka cyangwa se yakizeza umuntu ko azamwishyura ntamwishyure bityo agatangira kujya aca izindi nzira wahamagara umuntu kuri telefone ubu ngubu ntakwitabe yanakwitaba akakwitaba excuse cyangwa se message z'ibinyoma ibi byose intumwa y'Imana Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama yigisha abasangira ngendo bayo ndetse n'abakurikiye umati Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama bakurikiye intumwa abo bose intumwa y'Imana irabigisha iti numara gusari umaze gukora tashahudi njye usaba Imana ikurinde ibigeragezo bine ikurinde adhabi bil qabri kurinde ibihano byo mumva wa min adhabi jahannam usaba Imana kurinde ibihano bya jahannam ikurinde min fitnatil masih dajjal ikurinde ibigeragezo bya masih dajjal ndetse usabe Imana an ya'udha bika min fitnatil mahya wal mamat ko yakurinda وانت تعوذ بالله من فتنه المحيا والممات ndetse unasaba imana ko yakurinda ibihano byo mu buzima na ko fitina zo mu buzima walmamat ndetse na fitina zo mu rufu nurangiza usaba imana kukurinda ibyaha byose aho biva bikagera ndetse na kurinde gufata inguzanyo hanyuma nanone ntabwo ari zo dua izindi hari n'izindi dua hari iyi dua intumwa y'Imana yigishije Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu yaramwigishije ubwo yabwiraga Abi Bakr Siddiq yaje ku ntumwa y'Imana amubwiye ati ya Rasulullah alimni nyigisha ya Rasulullah dua ad'u bihi fi salati nyigisha dua nazajya nkoresha muri sala yanjye faqal intumwa y'Imana amubwiye ati yuvuga ati Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira yuvuga ati mana nyagasani nahuguje narihuguje nahuguje nafsi yanjye dhulman kathira ubuhugu bwinshi wala yaghfiru dhunuba ila anta nahawundu uretse wowe faghfiri limaghfirata min indika warhamni innaka anta alghafuru rahim unavuga uti mana nyagasani mbabarira imbabazi ziturutse iwawe ungirire impuhwe kuko uri nyiri impuhwe nyiri imbabazi iyi nayo ni dua intumwa y'Imana yigishije Abu Bakari kujya asoma igihe almuswala nanone hadithi ngira ngo turebe ni hadithi ivuga ngo anna rajula
أن رسول أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للرجل كيف تقول في الصلاة قلنا إيمانا يبشر شمع مصاب وإلى ما زتين وانت فقيت يوري مصلى قال إن وما جرب قتي أتشهد وأقول اللهم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار وما جرب يفز تيمانا نجس إن دفع قتي نور الشهادة نمر قتور الشهادة نفع قتي مانا نجس ني ندين دا akavuga nti mana nyagasani asaluka aljanna ndagusaba kwinjira mu yana wa udubika minanar na ndagusaba ko wandinda kwegera umuriro ukanshyira kure y'umuriro undindi bihano by'umuriro hanyuma arangije aba mugabo aravuga ati ama ini la husinu dandana tukawala dandana tamuaz akagira intumwa y'Imana ati ya rasulullah naho izindi duwa nyinshi usoma nge nabwo nazishobora rwose yewe nizo muaz avuga reka sinazishobora hanyuma faqala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama intumwa y'Imana ibwira wa mugabo iti haulaha nudandin inyuma yani natwe duhora muri ya maduwa menshi tuvuga bwa busabe bwinshi dukoresha iyo dusari burya tuba dusaba ku Imana ya twinjiza mu ijuru ryayo ndetse yanadushyira kure y'umuriro wa jahannam wa fil hadith twabonye ko muri hadithi ikirimo ari kujya gusaba Imana tutigoye mu maduwa tudashoboye yani kutavuga amadua arenze ujuvuga amadua koroheye ashobotse cyane cyane usaba Imana kwinjira mu yana unasaba Imana kurinda umuriro no kugushyira kure y'umuriro hanyuma hadithi yu munsi ni hadithi ya Shaddad bin Ausi na hadithi ya Amar bin Yasir tujye kurebera hamwe dusoza ad'iya alati yad'u biha almuslim ba'da at-tashahhud izi hadithi ibyiri cyangwa izi dwe ibyiri turi buze kureba ya mbere ni ya Shaddad ibn Aus ya kabiri ni ya Amar ibn Yasir ari nazo turi buze gusorezaho ikiciro cy'amadua akoreshwa mu gihe cya nyuma ya tashahhud Shaddad ibn Aus rero radiyallahu anhu imani mwishimire anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kana yaqulu fi salatihi avuga ko intumwa y'Imana Imana iha muhamugisha yo yajyaga ivuga mu sala yagira ati allahumma inni as'aluka thabata fil amri yajyaga asaba Imana akavuga ati mana nyagasani allahumma inni as'aluka thabata mana nyagasani ndagusaba gushikama fil amri يعني في دين اللهم إني أسألك الثبات في الأمر أي في هذا الدين ما نعني أقصى أن أقول سبايكو وامهقو الشكما موديني والعزيمة على الرشد ما نعني أقصى أن أقول سبايكو وامه وكي يميزا كما كم يبرو وأسألك الشكر نعمتك نعمتك ما نجعسني كاني نجسوا كوجشي مرا كوبجبو نوانجري كوبجبو نبجني مزاي وانجري وحسن عبادتك كاني ما نجعسني نجسوا يوكو وانشوبزا كوجو كوريرا إبادة نيزا يعني كوجسينجا انشوبزا كوجسينجا وأسألك قلبا سليما kandi mana nyagasani ndagusaba umutima qalban salima umutima yani ukiranutse mana nyagasani wa asaluka qalban salima ndagusaba umutima ukiranutse wejejwe za shahawati wejejwe za shubuhati wejejwe amaranga mutima umutima urangwa n'ishyari umutima utunganye yani umutima usukutse walisanan swadiqa kandi mana nyagasani ndagusaba ngumhe ururimi rw'inyanga mugayo ururimi nyanga mugayo n'ururimi yani swadiqan ruvugisha ukuri ururimi rutarimo uburyarya ururimi rutabeshya ururimi ruvugisha ukuri wa as'aluka min khayri ma ta'lam kandi mana nyagasani nkaba nagusaba mu byiza uzi ndagusaba ibyiza by'ibyuzi wa as'aluka min khayr
ما تعلم واعوذ بك من شر ما تعلم kandi mana nyagasani ndanagusaba ngo undinde ibibi byibyuzi wa astaghfiruka lima ta'lam kandi mana nyagasani nkabana kwicujije ngo usaba imbabazi kubyuzi innaka anta allamul ghuyub kuko mu byukuri nyagasani ni wowe mumenye cyane wibitagaragara iyi dua rero ya Shaddadi iyi dua yayumvise ku ntumwa y'Imana Imana ihe amahoro n'umugisha yani Shaddadi bin Ausi uyu musangira ngendo Imana imwishimire yumvise intumwa y'Imana isoma iyi dua mu swala yayo asa Imana gushikama ku dini gukomeza guhatana kuguma ku muyoboro hagamburuzwe n'ibihe n'ibigeragezo asaba Imana gushimira inema n'ubuntu bwayo yamugiriye asaba Imana gutunganya ibada asaba Imana umutima uteye ukiranutse asaba Imana ururimi rw'ukuri rw'ubunyanga rurimi inyangamugayo yano ururimi ruvuga ukuri asaba Imana ibyiza Imana izi anasaba Imana ko yamurinda ibibizi ndetse agasaba Imana imbabazi z'ibyo izi kuko ariyo izi ibitagaragara ariyo mumenye cyane ubitagaragara allam ni superlative yo kuba uri umuhanga cyane Imana yani ni allam izi cyane alghuyub ibitagaragara mu by'abantu bakora hari ibyo abantu bakora bakabihisha ntibigaragare mu makosa hari n'ibyo abantu bakora bikagaragara bityo ima intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama ikaba yarasabaga Imana kumuhishira no kumubabarira ibigaragara ndetse n'ibitagaragara bagaragu witeka shuti zinumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallama iyi ni dua nziza buri mwemera mana yagakwiriye kuba yizi akajya yisoma igihe ari muri tashahudul akhir ari mu gice cya nyuma cyo gusoza isengesho rye akavuga ati Imana nyagasani ndagusaba gushikama ku dini ndagusaba gukomeza gushikama ku muyoboro nayobotse nyagasani ndagushimira kubw'ubuntu bwawe Imana nyagasani ndagusaba ko wamfasha nkabasha gutunganya ibada ndagusaba Imana nyagasani ndagusaba umutima ukiranutse ururimi ruvuga ukuri Imana nyagasani ndagusaba imbabazi ndagusaba ibyizuzi na Imana nyagasani ndagusaba ko wandinda ibibuzi Imana nyagasani ndagusaba imbabazi kubyuzi kandi Imana nyagasani wowe umenye cyane wibitagaragara wa fi sunanin nasai nanone mu gitabo cya sunanin nasai hari hadithi tugiye gusorezaho ya Ammar ibn Yasir hii hadithi ya Ammar ibn Yasir salla salata wa daa bidawati nguyu Ammar ibn Yasir musangira ngendo yarasaye salla salatan yasaye swala yani yakozi swala isengesho wa daa bidawatin hanyuma muri ya swala yakoze asabamwo ubusabe tugiye kubona mukanya waqal arangije aravuga ati sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ubusabe nabwumvise ku ntumwa y'Imana Imana ihe amahoro mugisha avuga ati Allahumma bi'ilmikal ghaibi wa qudratika ala al-khalqi idwa ni dua nziza cyane bavani wa Islam muyimenye muyifate mutwe iravuga ati Allahumma bi'ilmika Allahumma bi'ilmika al-ghaibi mana kubwumenye bwawe tumaze kuvuga mu kanya alamul ghuyubi Imana ari umenye cyane wibitagaragara bityo rero Imana intumwa y'Imana yasabye Imana ivuga iti Allahumma bi'ilmikal ghaib mana kubwumenye bwawe bw'ibitagaragara yani bwo kubuza amabanga y'abantu ibiri mu mitima yabo ibyo batekereza batarashyira ku karubanda nibyo batari batekereza mu gihe bazabitekereza ibyo byose bi'ilmikal ghaib mana nyagasani kubwumenye bwawe bw'ibitaragaragara
nibidateze kugaragara ukabubizi bi ilmikal ghaibi mana kubwumenye bwawe butagaragara wa qudratika ala al khalq no kubwubushobozi bwawe ku byo waremye yani imbaraga zawe ziri hejuru y'ibyo waremye ahyini idha alimta al hayata khayra li mana nyagasani mpo ubuzima niba ubona ko ubuzima ari bwo bwiza kuri nge yani mpa kubaho mpa kuramba niba ubona kuramba ari byo byiza kuri nge watawaffani idha alimta al wafata khayra li inwa imana isaba idwa yivuga ati kandi mana nyagasani niba ubona gupfa ari byo byiza kuri njyewe untere gupfa niba urupfu ari rwo rwiza kuri njye ntera gupfa watawafani idha alimta al wafata khayra li hanyuma intumwa y'imana muhammad irangije sallallahu alayhi wasallam iravuga iti allahumma inni as'aluka khashiyataka fil ghaibi wa shahada mana nyagasani aho naba ndi kukarubanda cyangwa se ndi nihishe ndi mu cyumba cyangwa se ndahantu hihishe nta wundi ndeba uretse ijisho ryawe cyangwa se ushaka mu biremwa byawe mana nyagasani jyumpa kugutinya allahumma inni as'aluka khashiyataka mana ndagusaba kugira ubwoba bwo gukora icyaha mana nyagasani ndagusaba ubwoba bwo gukora icyaha igihe ndi mu ahantu hihishe cyangwa se ndi kukarubanda yani mana nyagasani nubona ngiye gukora icyaha gyuntera ubwoba cyacyaha mburi imbaraga zo gukora icyo cyaha naba ndi njyenyine cyangwa se ndi mu mbaga wa as'aluka kalmatal haqq fil ghadabi war rida kandi mana nyagasani ndagusaba ijambo ry'ukuri ndagusaba kalimatu la ilaha illallah wa as'aluka kalimatal haqq mana nyagasani ndagusaba ijambo ry'ukuri umpe kuvuga ijambo ry'ukuri yani fil ghadabi mu gihe cy'uburakari wa rida no mu byishimo yani umpe ijambo ry'ukuri wa as'aluka al-qasad fil faqri wal ghina kani mana nyagasani ndagusaba al-qasad fil faqri wal ghina yani mu bukire bwanje no mu bukene bwanje mana nyagasani umpe kuba mfite hadafu mba mfite hadafu mu bukene ubukene ntibuzangamburuze no mu bukire ubukire nabwo ntibuzantere kuba ikigomeke ahubwo umpe kuyoboka gushikama ku muyoboro gushikama kuri kalimatu la ilaha illallah kuri kalimatu tawhidi n'abankennye n'abankize mana nyagasani umpe gushikama wa as'aluka na'iman la yanfad mana kandi nyagasani ndagusaba ngo umpe na'ima yani innama wa as'aluka na'iman la yanfad mana nyagasani ndagusaba umpe inema cyangwa se umunezero utarangira na'ima ni ne'ema zitarangira was'aluka na'ima la yanfad ariko murimo murumva ubusabe wa Islam ubusabe murimo murabutega amatwi nwa imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yasabye gutinya imana mwibanga no kumugaragaro kugira khushu icyakabiri isaba kalimatal haqqi fil ghadabi warida ukugira kuba umunyakuri mu gihe cyaba ari gihe cy'uburaka cyangwa se mu gihe cy'ibyishimo isaba nanone kutabogama mu gihe ari umukire cyangwa ari umukene ari umukire akamenya abakene kandi iyo waba uri n'umukene ukamenya kwitwararika mu bukene bwawe ntagira uguhutaza ngo nuko uri umukene ntuve kuri tawhidi ntuje mu byaha ntukore ibyaha ngo uvuge ngo uri kubikoreshwa n'ubukene yani iyi ni idu ikomeye cyane was'aluka na'iman la yanfad mana nyagasani kandi ndagusaba
inema zihoraho umunezero utagira iherezo wasaluka qurrata aynin la tanqati' ndanagusaba qurrata ayn ibyishimo by'amaso mana nyagasani ndanagusaba qurrata ayn ndagusaba ihumure ry'ijisho ridahagarara wasaluka qurrata ayn ndagusaba ihumure ry'ijisho allati la tanqati' lidafite iherezo yani ritarangira wasaluka rida ba'da alqada kani mana nyagasani ndagusaba kunyurwa nyuma ya qada nyuma ya qadar yawe naba ndi mu byiza naba ndo mu bibi mana nyagasani ndagusaba kugushimira wa as'aluka rida ndagusaba kwakira ibyo wangeneye nkashimishwa n'igeno ryawe nyenda gusaba kunyurwa n'ibyo wanzuye alqada nibyo imana yaciye iteka ibyo imana yaciye urubanza yani ugasaba imana kunyurwa n'ibyo imana yakugeneye wa as'aluka baradal ish ba'da al maut hanyuma inumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallama kandi yasabaga allah subhanahu wa ta'ala ubuzima yani yasabaga baradal ish baradal aishi n'ubuzima buri fresher yani ubuzima butarimwo muriro yasabaga wasaluka barada al-ishi baada al-maut mana nyagasenda gusaba yuko ampa ubuzima bwiza nyuma yo gupfa yani wahadha yadul ibi bigaragaza yuko baada al-mauti yujadu al-aish nyuma yo gupfa hari ubundi buzima wasaluka ladhata an-nadhari ila wajhika nanone kandi musabe intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallama yajaga isaba allah subhanahu wa ta'ala ladhata an-nadhari yasaba gumunezo yo kureba isura ya allah subhanahu wa ta'ala isura ya icyubahiro wasaluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim kani mana nyagasani ndagusaba umunezero wo kureba isura yawe y'icyubahiro wa shauqu ila liqa'ik nanone ibintu imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam yasabaga allah yamusabaga yifuzaga guhura na allah subhanahu wa ta'ala wa shauqu ila liqa'ika min ghayri dara'i mudirra akamusaba allah subhanahu wa ta'ala kubona allah subhanahu wa ta'ala akifuza guhura na allah subhanahu wa ta'ala nta ngorane yani yasabaga guhura na Allah subhanahu wa ta'ala agasaba guhura na Allah subhanahu wa ta'ala nta ngorana huye nazo wala fitna tamudilla akamusaba guhura na Allah subhanahu wa ta'ala ashauqu ila liqa'ihi min ghayri fitnatin mudilla adahuye nibituma ayoba adahuye na fitna zimuyobya hanyuma mubusabe busoza idua yabagarimo asoma ari gusara akavuga ati ya Allah mana nyagasani Allahumma zayyinna bi zinatil iman mana nyagasani dutakishe umutako wa iman dutakishe umutako w'ukwemera Allahumma zayyinna bi zinatil iman waj'alna muhtadin kandi udushyire mu mubare wabayobotse Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna muhtadina ngizo idua intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallama yajaga isoma igihe yabaga iri muri at-tashahhud irimo isoza iswala yayo isoza amasengesho yayo bityo bagaragu uwiteka aya masomo twarebaga adiya allati yad'u biha almuslim ba'da at-tashahhudi na madua umuislamu asoma igihe ari muri at-tashahhud hanyuma rero nge wabagezagaho aya masomo nge wabagezagaho
aya masomo umva ndi mwanyu Shehe Musa Habarurema mu gusoza rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala nkabamvuga nti mwibuke gukora subscribe mwibuke gukora iki subscribe mwibuke gukora subscribe njye wabagezagaho aya masomo umva ndi mwanyu Shehe Musa Habarurema bityo mwibuke gukora subscribe ni waramaze gukora subscribe kora share ubutumwa bugere kuri benshi hanyuma usakaje ibyiza abona ibihembo bingana nuwa koze cyangwa se nuwa mamaje bwa butumwa bifaduli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعة مباركة